Ubuhinzi ni inkingi y'ubukungu u Rwanda bushingiyeho. Koperative Coprohope iherereye mu Karere ka Kicukiro, Umurenge wa Gikondo, imwe mu zitunganya ingemwe z'ibiti byera imbuto ziribwa n'indabo. Mu myaka isaga icumi iyi koperative ikora, bamwe mu bahakorera batugaragarije imwe mu mikorere yabo. Ibiti byinshi bari ibihumbi bibiri, yarangiye iminsi ari icyaga ari icya kane. Abakiriya baraboneka ariko ntabwo baratangira kuboneka cyane bitewe n'uko hakiri n'ingemwe nkeya, nta zindi turakora nyinshi. Ariko ubu ngubu ni ukuvuga ngo nizimara kuboneka twizeye yuko bazaboneka nabo. Ubu ngubu icyo dushaka ni uko natwe twakora kugeza kuri n'abandi. Ubu ngubu icyo byangejejeho ni uko wenda mbasha kuba nakwigura icyo numva nkeneye muri njyewe mu buzima bwanjye, kandi nkaba numva yuko n'ubundi n'igihe cyose icyo nzashaka nzakibona kandi gikubiyemo. Tubabajije impamvu ibanda cyane ku biti byera imbuto ziribwa, badusobanuye ko ari gahunda ya Leta mu kurwanya imirire mibi no kwihaza mu biribwa, ngo bifuje gukorera uyu mushinga mu mujyi wa Kigali mu rwego rwo korohereza abatabasha guhinga. Niyirora Christian, School of Journalism and Communication, Year 2.